ariko uburwayi bwo burahari ariko baba banyemo n'ibiyobyabwenge kuko ukurikije ikintu baba barimo kuvuga dushobora kuba twararangaye amazi akaturengana inkombe twibwira ngo biracyari bya bindi ariko narababonye batwitse bigeze nyuma baricuza oya ababyeyi bo twirirwa dushya amaso dukurikije ibyo tubona kuri social media nzi ko atari gye nyine Muraho waburi kubaka cyangwa se gusanuka ubukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza tubafite Professor Langate dushe na tuwarete byose byiza cyane dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza Waduhamagara kandi kuri 078-82-50-46. Ikirenze kuri ibyo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye, kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab mirano yina jiteri imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, inyarubuga mu kwenga gasembuye, tukabigezwaho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwanda mage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 07-78-31-74-22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etaje ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783-35-38. Niba uri mu mujyi wa Huye ntugire ikibazo cy'icumbi kuko Happiness Star Hotel yaragikemuye. Bagufitiye amacumbi arimo ibyumba byose ku ngano wifuza, sauna, massage utasanga ahandi muri uyu mujyi, bar na restaurant bigezweho, icyumba cy'inama n'ibindi. Akarusho nuko niba uri mu itsinda rinini bitagusaba kurara hirya no hino kuko Happiness Star Hotel ihagije ku macumbi. Happiness Star Hotel iherereye mu mujyi wa Huye ahazwi nko kwitaba, ukatira imbere ya mize cyangwa ukamanukira kurenge nuba wahageze. Hamagara kuri nimero 0780-80-89 cyangwa 0780-51-60-44 ubabwire kuvuye ku Muryango TV baguhe na discount. Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo 40bet tsindira amamiliyoni akakanya. Muri tayari, tayari. Ganza TV yahageze. Ibaze ni filme mu Kinyarwanda amasaha 28 kuyandi. Ntuzarambirwa. Zirimo filme nyafrika nziza. Filme n'ibiganiro mpuzamahanga bishimishije. Filme za kung fu udakwiye gucikwa. Ndetse n'ibiganiro by'urwenya bitandukanye. Kuva ku itariki ya mbere ugushyingo, shyira kuri shene 103 ku bakoresha antene y'udushami na 460 ku bakoresha igisahani. Ganza TV, umunezero w'abawe. Ndabizi neza wishimiye kuba urangije undi mwaka ukiri muzima. Hari ababarirwa mu bihumbi batawurangije, abandi baryamye mu bitaro. Hari nabo usize bafite ubumuga kubera impanuka zo mu muhanda. Nyamara kugenda mu modoka zifite amapine meza byari kubarokora. Mu Rwanda ntawubona amapine meza atanyuze muri tire zone. Muri izi mpera z'umwaka dufite promotion y'iminsi mikuru. Ugura amapine 4 ku mafaranga wagombaga kwishyura ugakurirwaho 2020. Ushaka kurangura ingano ushaka yose turayiguha. Na amapine ya original dukura mu Burayi, muri Amerika
muri Canada no mu Buyapani. Dukorera Remera mu Giporoso iruhande rwa station SP muri etage yahozemo Bank Populaire. Duhamagare cyangwa twandikire kuri 0788 90 60 62 20 cyangwa 0788 80 32 84 43 44. Muri Tire Zone ntabwo ari twe twubaka imihanda, gusa amapine yacu ayigendaho niyarokora ubuzima bw'abantu. Abakunze umuryango TV ndabasuhuje mbahaye ikaze mu kiganiro. Turi kumwe na mama B nk'ibisanzwe. Mama B, wiriwe neza? Mwiriwe cyane. Meze neza? Oh, nukuri ndashima nyagasani. Burya ubundi nibyo nkunda kukubwira. Wagize amahirwe ukaba uri muzima, ukaba ntawo mu muryango urwaje. Ibindi nyine wa mugani wa umushumu mukuru ngo ni probleme je habre. Ubwo rero byose umuntu yabikontorora ibindi bisanzwe. Ya, ariko hari abakunzi b'umuryango TV sibyo kugusuza, aravuga ati n'ubundi ibyo nibyo byari bikeneye ku muryango ngo nta bya politiki. Politiki yo ntiri mu muryango buriya. Mbaba witerwa nyine n'umuntu wese, buri muntu agira uko afata ibintu. Buri muntu agira uko afata ibintu. Wa mugani hari uwa kumva ati ijambo umuryango akumva ko nyine hazajya havugirwaho ibintu byo mu muryango, uburere, imibanire y'abagore n'abagabo, ibintu bisosho. Ariko undi noneho wenda ya mugani akavuga ati ntani urya politike yubakiyeho byose. Iyo abakina politike aribo banyapolitike bayikinnye neza, n'imiryango igira amahoro igatekana. Byombi ni magirirane. Reka twinjire mu muryango, n'ubundi niho bagushakamo. Natwe tubaha ibijyanye n'izina ry'umuryango wa mugani wa zina byo banifuza. Hanza hari ibintu bisa naho byamaze gufata indi ntera, yendo araza kungorora mu magambo. Nari ngiye kuvuga ngo se ndabyita icyorezo, ingeso. Ubundi bijya bibaho ku muntu. Hari abana b'abakobwa ndi kubona akagenda akavuga ibintu biraho byo gusebanya, ndetse akavuga ko ari n'iby'umubiri w'ukora. At the end of time akagaruka avuga ati burya nari nibeshye, mumbabarire, ibi n'ibi n'ibi ntago ari byo. Bamwe barakebura, abandi bakirata ubutwari muri ibyo bikorwa, ntabona bitajyanye n'indangagaciro. Ubundi bakaba ngo twari turwaye ibyo bintu. Icyo kintu aho waba warakibonye muri iyi sosiyete muri iyi minsi? Aya, birahari. Ariko ikintu nakubonze, nta mwana w'umukobwa witonze ngo abe umwari w'umunyarwanda kazi azabyicuza inyuma. Ariko abo ngabo bagenda ngo barimo gutwika, ngabo bambaye ubusa, harabona bonye ngo amabere bayanitse mu bitaramo, harabona bonye bambara ubusa bakajya kuri social media bakavuga ngo ni twebwe. Ubushize babibajijeho aravuga ngo none se nari kuzamenyekana nte, ngo erega buri wese agira umuvuno we, ngo nanjye nyine ngo none se ngo yarapostingaga agapostinga amafoto kuri Instagram ngo ifoto ikarebwa n'abantu batarenga 20-30, ngo ariko yari yashyizeho ifoto yambaye ubusa, ibihumbi n'ibihumbagiza birayiriye, ngo none njyewe nari kuzamenyekana ne. Ubwo rero nanjye wone umuvuno wanjye naciye kugira ngo nanjye ninjire muri urwo ruganda rwo kumenyekana. Urumva rero gusa icyo nabonye cyo, nubwo babikora gutyo aratangira nyine kugira ngo amenyekane, akambara ubwo busa, akabyina yambaye ubusa, reka sinza gakore ibintu byose bibaho by'urukoza soni. Ariko bijya kurangira yicujije. Fata urugero kuri Sani. Uramwibuka Sani atwika koko yimanukira wa mugani. Ariko se nyuma ntiyange kagaruka ati ubu nakijijwe za nzara akazica, akajya yambara neza, akabwiriza n'abantu ijambo ry'Imana. Reba n'uriya ngo ni Jackie yarabanje aratwika, abantu babimubazaho aratwika. Ariko babimubajijeho akavuga ati njye ndabiyamye, abasha afite umunwa wo gushaka kumbwira gutyo, ndarabiyamye n'indi ushinzwe. Ariko nyuma ntibyongeye bikarangira, nanone yihannye akavuga ati yewe rwose mumbabarire, ababyeyi nababaje mumbabarire, ni ukuri uyu munsi niyemeje guhinduka. Urumva rero ntawe nabonye witonze ngo agire ikinyabupfura azabyicuze nyuma. Ariko narababonye batwitse bigeze nyuma baricuza. Hari umwana w'umukobwa umwe wasaga n'ugira abagenzi be inama kuri iyo myitwarire. Oya, uwi Musanze mwasa umwana ufite inyinya w'umukobwa. Hari umwana umwe w'umukobwa ugaragara avuga ati iyo myitwarire mufite, ibyo byanyu mucuruza, ibyo mukora, agasa naho nyine we yigize kubakibu. Ndamuzi nawe ni umustar, ashobora kuba atuye n'i Musanze. Hari nkurikije ibiganiro bye njya ndeba gufata iriya initiative, ndetse babyise nko gushyanuka. Uriya mwana w'umukobwa wo mubona, uriya ni umusanzu ukomeye, uriya ni umusanzu kuko wemera ugashira amanga. None urabizi hanza kuri social media iyo uvuze ku muntu baragutuka, koko bakagutuka ukavuga uti noneho ndirukanyira he.
uwe yaremera avuga ati sintitaye ku mijugujugu ntitaye ku mijugujugu muzanjugu nyaho ntitaye kuki ngenza ajya mbabwira kandi mbabwiza ukuri bira rero ni byiza birakiza bira ni byiza birakiza azavuga bamutuke avuge bamutera amabuye yavuge ariko kumwisho birangira n'ubundi n'ose baba bari mu ubwo uwo Jackie ari muri bamwe bamugira ngo turakwiyamye ugudura dushinzwe ariko byarangiye arimo asaba abanyarwanda imbabazi arimo no gusaba abantu imbabazi avuga ati ngose nihane mbere yaramututse none uyu munsi ahubwo arimo arasaba imbabazi yagiye mu mujyo w'inama yahabwaga ni ntambwira mukobwa yateye nawe ranayishimye ariko se mabi hari rwose statement ivuga ngo ucunga izamu ryawe kandi nange niko mbyumva ukurikije iterambere turimo n'uburyo abana nyine bitwaraga ubundi uriya mukobwa kuki atacunze izamu rye nta muntu ucunga izamu rye twese turabeshya uramutse ucunze izamu ryawe wajya wikorera ibyo wowe ushaka gusa utitaye kuvuga ngo baragira ngo iki kandi umuntu utagira baragira ngo iki hose aracyari umuntu cyangwa yarapfuye byararangiye ni ukuvuga ngo utitaye kuvuga ngo baragira ngo iki wajya ubyuka mu gitondo ukavuga ati Kigali wongeye ndumva hanashyushye ukabyuka ukigendera uko wavutse ariko kubera ko nta n'umwe ucunga izamu rye buri umwe wese umuntu akora ikintu iki kintu akoze bigenze bite urumva ukoze ikiza ni ukuvuga ngo abandi bakagishima ukoze ikibi bakakiga nta n'umwe muri iyi si uzambeshya ngo acunge izamu ryo uricungira heza aho ngaho rero uricunge ntawe ndabona wigize ubwe ngo avuge ngo ibintu byose byose nzabyikorera njyewe ubwanjye ntacyo nkeneye ku bandi niba turi magirirane nta byo gucunga izamu uricunze se uricungiye mama bya ngo niwe ngira rero ngo tunagaruke uramwana umukobwa wiyamye bagenzi cyangwa akemuye bagenzi bereka mbivuge neza navuga ko yenda yaba yarakoze hasi akabibutsa gutori buye nk'ababyeyi nkawe nka mama bi umubyeyi w'umusirimu ndetse ufite abana hari ibintu byibuze nka bitandatu wabonaga nawe mu myitwarire y'abana b'abakobwa umuturage umuturage ariko utuye mu murwa mukuru umuturage utuye mu murwa mukuru batwumva yenda barumva icyo nashaka kuvuga hari imyitwarire nawe wabonaga ukavuga uti nubwo bwose napfa kuyivuga ariko uyu mukobwa nyibukije gutori buye uburyo wapointinga ukavuga ati najya hari ibyo mbona nkavuga ababyeyi bo twirirwa dushya amaso dukurikije ibyo tubona kuri social media nzi ko atari njye njyenyine nzi ko atari njye njyenyine nyine urabona abana hari imyaka bageramo nk'abana banjye tujya tuganira kandi bati njya nkunda kubikubwira mama tubabarira natwe ntabwo yari twebwe burya imyaka cumi na ni imyaka mibi pe ati uyu munsi nibwo tubibona nibwo bambwira ngo uyu munsi twarenze imyaka cumi na twageze muri makumyabiri nibwo tubonera koko twakoraga ibidakwiriye urumva rero hari imyaka bageramo ikabashoka noneho umunsi umwe nari ndimo mpfa nabi by'imyambarire umuhungu arashaka kwambara deshire ya yindi ariko imwe ye baba we irutwa no kugenda wiyambariye uko wavutse umukobwa arashaka nawe kwambara ukuntu nyine tukabipfa yakwambara ikintu ariko ibi urambaye cyangwa niki noneho umunsi umwe ntashye bataranansuza rwose nsanga hari indirimbo yari yasohotse clip yayo amashusho yayo arimo umukobwa urayibuka ni moto bari bariho niki noneho bakuyeho nta ka kenda kari ninjiye bambwira ati mama ngwino igira hino wirirwa utubwira ngo twarakunaniye burya hari ababyeyi barushye ureke wowe wirirwa wiriza enda reba hano mana nyagasani hari nimugoroba ndababara murampemukiye mugiye gutuma ndara ntasinzire kuko narabibonye numva umutima uragurutse ndavuga noneho umwana wanjye muto yahita ambwira ngo ariko mama ngo reka tujye tunamuvugisha ukuri ngo ubutekereza ko uyu mukobwa yabyutse mu gitondo akiga kwambara ubusa gutya muri clipe cyangwa n'ubundi yari asanzwe abikora ahubwo wendi harabayeho kurangara kw'iwabo batarabibonye mbere ngo bamugire inama uretse ko harimo n'ababikora nanone ku rundi ruhande akakubwira ati twebwe twivukiriye ku muhanda ati twebwe turindara nta mubyeyi twabonye ngo aturere uwo rero urumva rimwe na rimwe ari nabwo nshyigikira cyane aba bantu bagiye bishyira hamwe bakaba bati reka twegere abana bo ku muhanda reka dufashe abana baturuka mu miryango ifite ibibazo ifitanye amakimbirane aba bantu bari mu gikorwa cyiza cyane si uko bafite ubushobozi bwinshi ariko ni umusanzu mwiza barimo gutanga ku gihugu iyo aba byakwiraga no mu bandi benshi bigatuma nibura abo bana nyine bazajya bazamuka hari umuntu bari iruhande kugira ngo abagire inama bafashe guhitamo neza
uko guhitamo neza niyo myumvire bakora wakoze iki wakoze icyo kimara kona nyine ko babibonye kandi basanzwe banabireba ntimwiga ntimwirirwana ni iki wakoze ni zimbaraga washyizemo ese byarahindutse oya burya ikintu kirera icyo wowe uvuze nkubwo nyine uri kumva icyo babashakaga kunyereka nirwa dushkwana nawe uvuga ngo twebwe ngo twambaye ubusa nago twambaye neza ngwino tukwereke noneho aho abandi bageze abandi ntibagishiraho na kenda kimbere ngwino urebe uyu muntu uri mu hano muri clip ariko ubwo nyine urumva uhituganira nabo birumvikana gusa ko kanye nabo nabishoboye numvise mbabaye cyane byarandenze ndatitira sinabasha kubyakira ariko ku munsi wakurikiyeho hamwe no kunguma mitekerezaho nabashije kwiyakira noneho ntase turaganira nyine ugira babwira ukabwire bariya ye kamyemere ko bari mu bucuruzi bari bakururaga abazareba ayo mashusho iyo ndirimbo bashakaga kumenyekana se birusheho ariko ejejo bundi musara bikora yabonye amafaranga ariko imyaka yo ntihagarara ejo bundi nawe azaba ari umubyeyi ese azishimira yuko abana be bazareba ari amashusho yambaye ubusa none uko muguma mubiganiraho ubereka ikibi ubereka ikiza cyo kwitwara nta muntu nigeze mbona witwaye neza muri society ngo azicuze inyuma ntawe ariko umuntu wese witwaye na birangira yicuza usibye uvuze ko amaso yanyu yirwa babara usibye tubona nyine n'ibyavuzwe byagiye kwa rubanda ubundi hari n'igihe umuntu avuga ngo ngiye na noroheje nkuko n'abana batambuka bati nambaye akagera hanga yenda ari n'uwakuyeho hari ibyo ubona dushobora kuba twita ko byoroheje kandi nabyo bigikomeye sinzi ahubwo hari iby'amaso yacu amenyereye hari ibyo ni ukuvuga ngo tumaze urumva bigitangira bwa mbere mucyaro bitangira umukobwa aje yambaye ipantaro bamwirutseho da we wiki ni ndaya ibikine umushize narabibonye mu makuru ni muri nyabihu bamwirukanseho bagusanze ego bamwirukaho ngo ni ndaya ngo bikingo yatwaye abagabo ngo ni utwara abagabo bacu ibintu nk'ibyo ngibyo ariko uko baguma babimenyera uko nabandi bayambara amapantaro nyuma ahubwo baje kuhusanga ko kwambara ipantaro k'umwana w'umukobwa ahubwo ari byo byiza n'umwambaro umufasha uko wambara kumva merewe neza akumva aramutse aguye hasi ntiwapfa kumwambika ubusa biramutse bibaye ngombwa ko yiruka yakwiruka neza kuko yambaye ipantaro si kimwe no kwiruka yambaye akajipo kaguhambiriye biramutse bibaye ngombwa ko yicara wenda hari ukuntu umuntu ushobora kwicara ikagutanga bibaye ngombwa ko yunama ntabwo yakunama ngo barebe bwambure bwe urumva n'ibindi ahubwo hari iby'amaso yacu amenyere nk'ubu ntabwo wabona umuntu wambaye ijipo igeze mu mavingo uvuge ngo yambaye ubusa ariko bigitangira bivuye kuri kubita ihuku yageraga hasi ku birenge bikazamuka mu mava abantu barikanze bati none uyu muntu yaciye nk'amabere hari ibyo tureba nyine ukavuga utapfuye niba amaso yacu yarabimenyere nta n'igitangaje ariko nyine umuntu yaba yarengereye burundu ukabona ko nyine yambaye ubwa bimwe ibyo twita ubusa akavuga uti ibintu ko biryana mu maso kuki batamenyera kandi nishobore twarazambaye se nyine nawe twakabaye mwazambaye kubera ko mutari mufite imyambaro ntabwo mwazambaye kubera ko imyambaro yari ihari ngo mureke kuyambara ariko uyu munsi murashaka kwambara ubusa kandi imyambaro irahari ni ibintu bibiri bitandukanye hari ikintu aba bana twahereyeho nyuma baravuga bati nari ndwaye depression agasaba n'imbabazi ngo bari bafite amafoto bayasibe hari ibintu twijandikamo bikayasesha iyi si uyu munsi yagukundira kuyasiba yenda biragoye maze baba bagize amana bakubonye urwaho icyo mvuga hari ibyo dukora bikaba byatubata hari indwara turwaye tutazi ko turwaye ariko byo n'ubushize nitwara bivuge kaze kuri baba niba ari basambaniye mu ruhame kugeza ubundi umuntu wese afite nyirantarengwa muri we sibyo ubwo bushobozi Imana yarabuduhaye bwo kumenya ikiza n'ikibi ukamenya ngo ese ikintu koko sinarengereye hari burya umutima nama w'umuntu ni ikintu gikomeye iyo bigeze ahantu rero wa mutima nama wawe utagikora urimo ukora ibintu byose wiyahura ubwo se urumva udafite ikibazo cy'uburwayi kandi gikomeye uburwayi bwo burahari wenda icyo turushanya ni revo buriho ariko uburwayi bwo burahari ntabwo ushobora kumbwira ngo umwana w'umukobwa mwiza kwambara ariko baba banyweyemo n'ibiyobyabwenge kuko ukurikije ukuntu baba barimo kuvuga mva ntabwo bari gusa pe ntabwo bari abana haba harimo n'akantu haba harimo n'ibikoresho mugani wabo ngariye ureba ukabona hari ibiyobyabwenge abana baba umwana w'umukobwa uri kunywa akaji wamukekera ibiyobyabwenge gute oya ariko burya umuntu wanyweye ku biyobyabwenge n'umuntu nyine uri muri eta normali baratandukanye uburyo avuga ibyo akora ni ukuvuga ngo umuntu ugifite wa mutima nama
ugifite kwa kwikontrola afite ibyakora nyine ukabona ko bitarengereye muri sosiyete naho se umuntu ugenda yiyahura ku bantu bose urabona nta kintu harimo gutinya nuko uvuga gukuri we none ni yambaye ubwo busa bakamukomera ahubwo wagira ngo amera nka yampisi ngo ni impundu barimo kumo eh ariko nyuma yo bimushizemo nibwo atangira nawe kugenda agira gute yicuza noneho hamwe na ya myaka uko imyaka ishira uko awe weje ubucya bubukira agatangira kwicuza ariho aho agaruka nyine avuga ati mumfashe mumbabarire musiba amafoto ariko ntibishoboka abayacuruje abayafashe kubera inyungu zo gucuruza nyine barabasibazanya mabigende gute urabahaye amafaranga se baraba bahombye ntako bishoboka ah nabonye gukumira ndi na police byinjiramo haraho tutaragera gukumira ibyo bintu niba tubona twakumiriye wambaye supaneti hakumiriwe ibitaramo gukumira ntabwo ari bya buri muntu ntabwo ari by'umuntu gusa sinzi dushobora kuba twararangaye mu minsi ishize dushobora kuba twararangaye amazi akaturengana inkombe twibwira ngo biracyari bya bindi ariko uyu munsi nahawuri wese nge simbona ko ari umuntu umwe wakumira ariko mbona ari umuryango nyarwanda muri rusange twese dufatanye buri wese mu nguni zose iburyo ibumoso mu madini nkuko njya mbivuga abavuga butumwa nkuko wa mugani bahora badufasha buri munsi abakoresha platforms zifite abantu benshi bazikurikira bose bagakomeza bafatanyiriza hamwe uko biri kose byazakemuka abantu bazagenda bumva buryo cyiza iyo umuntu akoze ikintu kibi ntihagira umubwira ko icyo kintu ari kibi yumva ko ariko bikwiye kugenda ariko uzabicunga nawe wambaye n'umwenda n'ukuru umuntu akavuga ati uwo mwenda ntukubereye ni abantu 10 baba barakubwiye uko kubereye umwe wenyine akakubwira ati umwenda ntukubereye urongera uragenda ukabanza ukabitekerezaho ukabanza kunyumva ariko nyamara ko yambwiye ngo ntumbereye harya yambwiye ngo ntumbereye kubera iki kuko ari mugufi kubera ko mpambiriye cyane urampambira urudigira ukagenda iriya urampambira bikagaragara ko hepfo nteye nkaba nkababa abandi bajya bavuga oya ahubwo ko nk'icupa ngo nicuritse ari igisabo byo uguhambiriye uri igisabo byaba ari sawo excuse hari ukomeje ku kintu cy'ibiyobyabwenge nibuka ko mu bintu leta yashyizemo imbaraga byo gukumira ibiyobyabwenge nabyo birimo aba bana bakobwa ku munara abasirimu bahurirayo n'ibiyobyabwenge ahubwo si ibiyobyabwenge bitabaye mu basirimu byabahe uretse abana bo kumuha ndambona banywa akore naho buryo ibiyobyabwenge birahendura umugiro urahenda bya bindi bindi ntazi n'amazina yabyo byo bihenda kubi bimwe bitera mu nshinge n'ibyo banywa mu byayi n'ibyo bagira gute urimo kumva utaba umusirimu ufite nayo mafaranga wawe pfa kubikuraho ibyo biyobyabwenge abana bakobwa karibu bisa naho batatswe cyane nubwo babitwerereye indwara numva nkaho utari kwemera neza ko bavuga bati ni depression oya ariko irimo none se waba utarwaye mbwiza ukuri wewe waba uri muzima ugatinyuka gukora ibidakorwa ku karubanda urumva bishoboka niba umuntu wese niba ugiye koga udafata ibesani wa mugani w'abandi ngo uhagarare hariya mu muhanda tukubona urimo koga kucyo ujya inyuma y'inzu nabwo ugacunga nimugoroba abantu bose bamaze kuryama akaba ari mbuka kucyo utaza mu gitondo cyangwa nka saa saba abantu bose bateranya mu mbuga ngo nkubone wakuyemo wanaze hari nuko rero uramutse uri muzima niba iyo uri muzima igihe ugiye kwambara ubusa woga cyangwa ukora ibindi ubanza kwihisha iyo watinyutse kwambara ubusa ukajya ku karubana ugura cyari muzima se nta buzima wifite hari icyo aba bana ibi bintu tuba twabonye hari isomo biba bikwiye gusigira abandi yenda navuga batarabigerageza cyangwa babikora bitaramenyekana mbo njyewe cyakora wenda nk'umuntu wemera Imana bikwiye kudusigira isomo ryo gusengera abana bacu cyane kubasengera kubagira inama kubaba hafi muri buri kimwe cyose dufite inshingano nyinshi pe dufite inshingano nyinshi ntibitworoheye isi iradukaraga ikatuzunguza ikajugunya hakurya iriya ariko muri kwa kudukaraga no kutuzunguza nitwibuke ko aba bana bahari kandi badukeneye baradukeneye buriya rega tunamenya abafite ibibazo birashoboka ko umwana ashobora kuba adafite ababyeyi biranashoboka ko ashobora kuba afite ababyeyi bananiranye babandi babanye mu makimbirane ariko se nibura wenda we muturanyi wakoreye Imana kuko uwo mugisha uzawubona sibyo korera Imana basi ube hafi uwo mwana kuko uwo mwana we nta ruhare yabigizemo nta nubwo yahisemo kuza ku isi abandi ibyo barimo barabizi bahitanyemo umwe avuga ati ngiye gushakana na kanaka undi ati nanjye ndakwemeye hanyuma bamaze kurugeramo birabananira kurubanamo birirwa yehoshi hoshi ngayo mu hasi hejuru mihiri mi jugujugu biki
nguwo wanyweye kanyanga, nguwo wanyweye muriture, nguwo wanyweye tunuri n'ibindi bitandukanye, ariko nibura we muturanye korera Imana n'ukuri, korera uwo mugisha. Ube hafi yabo bana, ubagire inama muri duke ufite, kandi cyo nabonye iyo umuntu afasha abana ntabwo ushobora kubura uwo mugisha muri bicyo ufite. Iyo ugize abantu bifashishamo nk'abo bafite ibibazo, ntabwo ushobora kubura uwo mugisha. Mabi, turi guteza imbere ikoranabuhanga, social media nayo ni agace katera imbere kubera iryo koranabuhanga. Kwinzara iryana, umwana ufite iPhone 15, ufite Pro Max, uramubwira gute ko atari bubyaze umusaruro rya koranabuhanga ndetse na social media ngo abeho kwinzara iryana? Inzara iraryana, ariko iPhone ya miliyoni n'igice, sibyo? Ushobora kuguramo Tekno ya 60 irandika, yohereza message, ikoresha WhatsApp, ijyamo Instagram n'izindi social media zose zitandukanye. Hanyuma muri 1,000,000 asigaye ukayashora ugakora kandi ukaba kutaciye mu nzira mbi. Ikibazo ni ugutekereza ko niba inzara ikuriye uburyo bwo kugira ngo ubone icyo uca mu kwiyandagaza. Kandi turabafite abana b'abakobwa bemeye kuba barati igihe gito imyaka 2 yashoye ibyo 500,000 akaba barimo yungu kudufaranga duke duke, ariko atwongera kutundi nyuma y'imyaka 3 y'umunsi ameze neza. Yurebye muri social media ngira ngo tunasoze, ndetse nibyo byose twavuga tubona n'izo ngiro twavuga zabona abakobwa, ubona umuryango nyarwanda warinjiyemo na virusi cyangwa ni imwe se buriya cyanago yabimwe pe uwe umuryango nyarwanda wo warinjiriwe ukurikije imyitwarire yacu, imyitwarire y'aba babyeyi yabo rubyiruko kwinjirirwa twarinjiriwe. Ariko ubwo twamaze kubibona, igishimishije nuko twamaze kubibona ko twinjire. Ubwo rero nahacu ho gutera ya ntambwe isubira inyuma, ngushaka gusimbuka subira inyuma ho gatoya, dusubira inyuma twirebe, twigenzure, turebe ese ubundi bijya kudupfana twirengagije, twateshuze iki, twashatse kuba nka yasuri yasambiye byose tubura na kimwe dutwara, byose biraducika, tubura umuryango, tubura abana, tubura abo twashakanye, tubura imitungo, byose biradutemana tugitaha dutyo. Umwana udakubitwa ku ishuri, umwana utazakubitwa n'umubyeyi we kubera ko amategeko abimubuza, umwana utazakeburwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ni gute wamwumvisha ko atazakoresha impano afite ndetse no kwigaragaza mu gihe atakigarura nk'uko bari? Niba nyine twarabibonye abarezwe iyo bajeyi, tukabibona abayatereranywe bahindutse inyanagazi ku gasozi, sibyo? Tukabibona uburyo bapfuye nabi, kandi ariko mbivuga uyu munsi nyine nahaco ho kuvuga ngo nta uvuze ngo ugiye guhondagura umwana, ariko nta mwana wakuza atagira igitsure ntibiba. Erega wa mugani dore twebwe umukecuru yarakurebaga gusa, akikureba gutya ugahita umenya icyo avuze, ugahita umenya ngo aravuze ngo icara, cyangwa aravuze ngo sohoka, kandi atavuze ijisho rye ryahitaga rivuga icyo ukwiye kubukora muri ako kanya, kandi koko ugahita wibwiriza. Ahangaha rero ni nde ugufata iya mbere, nubwo wavuze ngo urabivuga nyine gikristu, ariko ni nde ufata iya mbere? Erega ni twebwe, ni nde wundi se? Ni njyewe, ni wowe, nuriya n'undi wese, kuko umwana wawe nakunanira mpamya ko ari weho wa mbere wo kuzababara, wo kuzashengurwa n'agahinda. Nta abandi wenda bazabibona bo ku ruhande abaturanye bene wanyu, ariko wowe wamubyaye ni buri papa we, ni buri mama we, noneho waragiye no kuri icyo gise cyangwa waranamwonkeje ya mezi monsa, ni wowe bizashengura, nahaweho gufata umwanzuro. Muri ubu bushomeri navuga bwugarije urubyiruko, nubwo wenda leta uburyo igenda ihangana nabyo, biroroshye ko umwana yabona uwo biganye ari kwigurira champagne wadashobora no kwigurira biswi y'igiceri cy'ijana akicara gatuza, kandi ibyo mugezi wakora bibona. Buriya rero habaho ariko uzi ukuntu aba bajene batekereza cyane no kurusha abantu bakuru. Ikibi cy'abantu bakuru, twebwe tuzi ko amafaranga bayashakira muri ibyo bindi twari dusanzwe ya mirimo ya kera twari dusanzwe. Njye mbonye umwana ubyina bimugeza aho ashaka, mbonye umwana udija bimugeza aho ashaka, mbonye umwana ufotora bimugejeje aho ashaka. Uvuse murashaka iki? Ahubwo ikibazo ni ukuvuga ngo urubyiruko nirureke gutekereza nkatwe dushaje, nitwe tugitekereza ko umuntu atahinze atabaho, ko umuntu atoroye atabaho, ko ntabonye akazi ko gukora muri ofisi ntabaho, ko ntabaye mwarimu ntabaho, nyine wa mugani ugasanga nk'iyo smartphone ndayifite ariko sinshobora kuba natekereza, ariko ubundi ubu internet mporaho
niba nko mu rugo urabona ko internet barayo byoroheje isigaye igura make ya uri 2025 ukwezi kose mana ukaba warayikoresheje mana yange waramaramaje warayigejeje aho ushaka rero nkiyagere nirirwa kuri internet nkanya mu magrupu yose WhatsApp nkayarangiza nka zenguruka za TikTok nka zenguruka kuri Instagram ariko nashobora gutekereza se iyo internet yamfashije nge mbonye wambwaga n'ibyo basegaye bavuga umwana w'umujene aragendera kareba kampani zicuruza ibintu akabikubita kuri social media kubera ko afite aba followers saba ntaba bamamadije umubajije ikintu ati iki ngiki nakibona ati birahari nanga yagatabwira ibiciro ko kampani yamuhaye ibiciro umwe ati ko se twashakaga ngo bituzenere hano kakiro ati ndaje akahita simbukira kuri ya kampani bakabipakinga kabimbashyira akazana hwaye nuguva umuntu wese udafite ubunebwe ushaka gukubwonko bwe gukora arima mbonye abana babajije biteje imbere pe kandi batagiye mu ngeso mpambe ndagushimiye ariko nanone mbere yo kunkurekura umwana mukobwa agiye akavuga akiyerekana nibyo bice byo ukavuga kwako bizana mucururiza kandi bizamwinjiriza akabwira mugenzi we ngo uhora aho ngaho nzamutambukaho na Ferrari n'ubwoko bw'imodoka nziza bana b'abakobwa mumenye iki bo cyambere mumenye ko uwiyandaga zabirangira n'ubundi yicuje nkuko nabitangiriye umuti ntabwo ari ugushakira ibisubizo mu byo mwameze umuti no gukoresha ubwonko ndagushimiye cyane murakoze cyane abakunzi umuryango TV ndabashimiye reka tuzagaruke na mababi mu bindi biganiro bikurikira Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje. Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 5046. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Umva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab Mirano y'inaji itera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi nyarubuga mu kwenga gasembuye tukabigezweho na New Hope wari nayituzanira n'izindi produits zatunyize za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri TDMIR imbere yo kwanda magi no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 22. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etaje ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38. Niba uri mu mujyi wa Huye ntugire ikibazo cy'icumbi kuko Happiness Star Hotel yaragikemuye. Bagufitiye amacumbi arimo ibyumba byose kungana wifuza, sauna, massage utasanga handi muri uyu mujyi, bar na restaurant bigezweho, icyumba cy'inama n'ibindi. Akarusho nuko niba uri mu itsinda rinini bitagusaba kurara hirya no hino kuko Happiness Star Hotel ihagije ku macumbi. Happiness Star Hotel iherereye mu mujyi wa Huye ahazwi nko kwitaba, ukatira imbere ya mize cyangwa ukamanukira kurenge nuba wahageze. Hamagara kuri nimero 0780708899 cyangwa 0788561644. Ubabwire kuvuye ku muryango TV baguhe na discount. Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda. Ba umwe muri bo 40bet tsindira amamiliyoni aka kanya.
muri tayari tayari Ganza TV yahageze hehe. Ibaze liye filme mu Kinyarwanda amasaha 28 kuyanje ntuzarambirwa. Zirimo filme nyafrika nziza, filme n'ibiganiro mpuzamahanga bishimishije, filme za kung fu udakwiye gucikwa, ndetse n'ibiganiro by'urwenya bitandukanye. Kuva ku itariki ya mbere Ugushyingo, shyira kuri sheni 103 ku bakoresha antene y'udushami na 466 ku bakoresha igisahani. Ganza TV, umunezero w'abawe. Ndabizi neza wishimiye kuba urangije undi mwaka ukiri muzima. Hari ababarirwa mu bihumbi batawurangije, abandi baryamye mu bitaro, hari nabo usize bafite ubumuga kubera impanuka zo mu muhanda. Nyamara kugenda mu modoka zifite amapine meza byari kubarokora. Mu Rwanda nta ubona amapine meza atanyuze muri tire zone. Muri izi mpera z'umwaka dufite promosiyo y'iminsi mikuru. Ugura amapine ane ku mafaranga wagombaga kwishyura ugakurirwaho 2020. Ushaka kurangura ingano ushaka yose turayiguha. Ni amapine ya original dukura mu Burayi, muri Amerika, muri Canada no mu Buyapani. Dukorera Remera mu Giporoso iruhande rwa station SP muri etage yahozemo Banque Populaire. Duhamagare cyangwa utwandikire kuri 0788 90 60 20 cyangwa 0788 32 43 44. Muri Tire Zone ntabwo ari twe twubaka imihanda gusa, amapine yacu ayigendaho niyo arokora ubuzima bw'abantu.